Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni Vili Frank nkuko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atariho ivumbi, tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje muri ab'igiciro, ndetse mukwiye no kubahwa kubera ko muba muri tayari kugira ngo tubane muri aya makuru tubagezaho muri munota ku wundi tuyazana. Izi ni ingingo zimwe muri aya makuru ngiye kuba nkugezaho ziyagize. Uburusiya buburiye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko icyogajuru cyabo kiri mu isanzure ko kigiye guteza akaga gakomeye cyane ku isi, ndetse n'ibindi byogajuru byegeranye cyane biri aho mu isanzure. Uburusiya bushize ku ruhande urwangano rwabo bafitanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ngo bahangayikishijwe na kino cyogajuru cyabo cyashizweyo mu 1999 ngo cyaba kigiye guteza akaga gakomeye ku isi bitewe n'ukuntu batigeze bagiha service ngo banakomeze no kuba bagicunga ngo bagikorere maintenance. Ngayo nguko hano turi muri science, ntega amatwi yawe ntujye kure ubundi turushaho kubana. Ngo haye ikaze wowe uri muri Asia, aho ni mu Bushinwa ndetse no muri Philippines, noneho tukanakomeza tukajyaho na Taiwan, niho turi. Niba uri umunyarwanda uherereye muri ibyo bice, ngo haye ikaze ngwino tubane muri aya makuru atariho ivumbi aca kuri Rwanda Paparazzi TV, televiziyo imwe rukumbi gusa mu karere ka Afurika hano mu burasirazuba. Niba uri tayari kugira ngo turusheho kubana nawe, ntugerageze guhindura urushinge, uguma aho ngaho nze nkubwire byinshi utaruzi. Niba uri muri ibyo bice byo muri Asia, ariho udukurikirana nko mu Buyapani, uri umunyarwanda, cyangwa muri Korea y'Epfo n'iya ruguru, nawe nguhaye ikaze. Hanyuma muri China, Beijing, ndabizi barangurira yari benshi cyane, baba bari kutwumva bari muri za gari ya moshi n'ahandi. Namwe ndabizi neza ko mudukurikirana 5 kuri 5, mbahaye ikaze. Reka noneho twinjire mu makuru, ntabwo ndi buze gutinda cyane. Nababwiye ko aya makuru tugiye gutangirira hari aya science, noneho tugiye kujya hejuru mu isanzure turebe n'iki kiriyo. Nyuma yaho Uburusiya buburiye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo urwangano bakarushira hirya, ariko mu buryo bwo kugerageza kurengera ikiremwa muntu ndetse n'ibindi byogajuru biri mu isanzure byegeranye kugira ngo ntibizateze ikibazo. Uburusiya buragira buti Leta Zunze Ubumwe za Amerika twababwiye ko icyogajuru cyabo ko gifite ikibazo gikomeye cyane, ndetse ko bagomba kucyitaho bakagerageza kugikorera maintenance. Ariko ntabwo Abanyamerika iyo bashize ibyogajuru mu kirere baba bazi ko ibintu birangiriye aho ngaho, ntabwo bashobora kubyitaho ngo bakomeze kubikorera maintenance. Kugeza ubu ngubu iki cyogajuru kirimo kiratonyanga ibintu bimeze nk'amavuta ya moteri, ndetse nanone kigakomeza kivaho ibintu bimeze nk'umugese by'umweru, ngo birimo biragenda bimanuka iyo hejuru mu isanzure bikamanuka hasi ku isi ya rurema. Ntabwo bizwi neza ko ibi bintu ni bwoko ki bikomeza kugenda biva kuri kino cyogajuru cy'Abanyamerika, ndetse nanone Abarusiya bakavuga ko igihe icyo ari cyo cyose bahereye babwira Leta Zunze Ubumwe za Amerika na mbere gato intambara ya Ukraine itaratangira, ngo bababwiraga ko bakora ibishoboka byose bakareba ukuntu bajya mu isanzure kureba iki cyogajuru cyabo ikibazo cyaba gifite, ngo ariko kandi bavuniye ibiti mu matwi kugira ngo babashe kuba bagerageza kujya gukorera maintenance iki cyogajuru cyabo kiri hejuru mu isanzure, ngo kuko bo barimo barabona ko gihangayikishije cyane bitewe n'ukuntu kingana ikindi cya kabiri ku gihe cyashwanyukira mu kirere kizahita gishwanyaguza n'ibindi byegeranye nk'iby'Uburusiya, Ubuyapani, ndetse n'iby'Abashinwa, n'iby'Ubwongereza ndetse n'Abadage, kuko abo bose ngo bafite ibyogajuru kandi biba biri ahantu hajya gusa n'ahegeranye. Ngo iki ngiki kiramutse gisandaye byanze bikunze kizagira ingaruka nyinshi kuri ibi ngibi bindi byegeranye, kugeza ubwo Uburusiya busaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakababwira bati niba mudafite ubushobozi bwo kujya mu isanzure, mwebwe nimuze twebwe tubafashe, tubahere ifuti nk'uko nguko narabibabwiye, tubahere ifuti rwose, tubajyane mugende mujye gukora maintenance z'icyogajuru cyanyu. Ati inzangano tuzishire hirya, ariko ibijyanye n'iby'isanzure tujye duhuza dukorane, kuko ndabo turabona tukabona iki cyogajuru cyanyu kirimo kivaho ibintu bimeze
kimena amavuta utamenya ayo ariyo, niba ari aya moteri niba ari aya moteri cyangwa se kikaba kirimo kiravaho n'ibindi bintu by'imigesi bivaho kandi bikagenda bikagwa ku isi. Ati byose mukwiye kugerageza gukora ibishoboka byose kuko nikiramuka gisandaye kizagwa ku isi kandi kizahitana abantu benshi aho kizagwa mu gihugu runaka tutazi. Ikindi cya kabiri, nya bino byogajuru bindi biri ku isi birimo hejuru biri kumwe nacyo nabyo bizahita bigira ikibazo gikomeye kuko nabyo bishobora gusandarira mu isanzure. Ugeze ubu rero izi nkuru Abarusiya barimo barazitangaza badahagarika kugira ngo babone ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora kuba hari ikintu ishobora gukora ibashe ikize abantu bashobora kuba bagira ikibazo iki gihe iki cyogajuru cyashwanyukira mu kirere. Bo baragira bati Amerika izi gukora ibyogajuru ikabikora ikabyohereza mu kirere, ariko kandi iyo bigiye bikajya mu kirere ntabwo bakomeza kubikurikirana ngo barebe niba nta kibazo na kimwe byaba bifite. Bo baba bumva ko bakoze byarangiye kigomba kuba kiri mu kirere, ndetse cyane cyane ko baba batanazi ko hari n'ikibazo gishobora kuba cyagira. Ati kandi mu isanzure ibi byogajuru bihurirayo n'ibibazo byinshi cyane nk'ubukonje, nk'ama ice menshi, noneho biba bisaba kugira ngo mu gihe runaka cy'amezi nk'abiri cyangwa 3 uba ushobora gusubirayo hejuru mu kirere ukajya kureba uko icyogajuru cyawe kimeze. Ati ibi rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo ijya ibimenya, nta nubwo ibyitaho, ishobora no kuba inabizi ariko ntabwo ibyitaho kugira ngo ibe yakora maintenance y'ibyogajuru byabo biri mu kirere. Rero Uburusiya bwo bukaba buhangayikishijwe nuko gishobora gusandara kigasandarana n'ibindi by'ibi bihugu biriyo hejuru mu isanzure, kandi mu gusandara kimanuka nk'inkuba kikaza kigahita kigwa mu gihugu runaka utashobora kumenya ngo ni ikihe gihugu cyahagwiriye. Kugeza ubu rero bakaba basaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika gukora bwangu no gushaka uko babikora vuba bakabasha kuba bareba icyo bakora kuri kino cyogajuru cyabo kirimo kujojoba ibintu bimeze nk'amavuta ya moteri, ndetse no kuva ibindi bisate by'imigesi bigenda bigwa ku isi. Ibingibi bakaba basabye Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubikorana bwangu, ndetse ngo niba badafite uburyo bashobora kujyayo, Uburusiya bwo buvuga ko bwiteguye guhita bubaha ifuti bukabazamukana hejuru iyo ngiyo, noneho bakajya kureba ikibazo icyogajuru cyabo cyaba gifite. Ngo bitabaye ibyo bitegure guhita bakira uko iki cyogajuru guhita gisandarira mu kirere mu gihe kitari icyakure. Ariko kandi haracyari igihe cyo kuba bashobora kugifatirana vuba na bwangu, bakaba bashobora kuba bareba ikibazo gifite bakagikemura vuba kugira ngo kitazateza ibibazo bikomeye cyane kuri iyi si ya rurema, cyangwa se no kuba cyatuma n'ibindi biri hejuru mu isanzure bigira ikibazo. Ngayo nguko iki cyogajuru nakubwiye ko bagishize mu 1999 bakise Galaxy 11 nicyo kiri hejuru iyo ngiyo mu kirere. Rero byanze bikunze ngo mu gihe cyaba bidakozwe vuba bazumva message cyangwa bazabona gituritse, noneho kandi giturikane n'ibindi. Jewe sindi butinde cyane, ntujye kure, ndaje mu yandi makuru. Ayo namwe ya science nagombaga kukugezaho narakubwiye ntitwe dukubita tubangura, kuko amakuru tuba dufite menshi kugira ngo tuyageze ku batuye isi, baba abanyarwanda n'abandi bantu bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Niba wegereye mugenzi wawe atumva ururimi rw'ikinyarwanda, ari umuzungu cyangwa ari umushinwa cyangwa akaba ari n'umuhinde, jya ugerageza umusobanurire, umubwire uti Vili Frank amakuru bari kuvuga n'aya ngaya, noneho nawe ajya arushaho kwenjoyinga amakuru yacu. Uwiteka guhezagire.